Mu rukerera rwa mu gitondo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango humvikanye inkuru itari nziza. Iyi nkuru yumvikaniye mu kagari ka Bunyogombe mu mudugudu wa Karehe aho umubyeyi witwa Bazubagira Rebeka yaje kubyara abana babiri b'impanga, abana bahita basiga ubuzima ndetse ngo n'uyu mubyeyi aza kwitaba Imana. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo uyu mubyeyi kukuva yatwitinda nta na rimwe bigeze bamubona ajya kwa muganga kwipimisha. Abareba hamakaye famiye yabo masata 3 n'igice. Babamenyesha ko yapfuye. Ko yapfuye abyara. Bapfuye na. Ntabwo twabigerageje nta bimenyetso yatanze. Niho ikintu cyaje kizahutuhuti gita kimubereka riba bayakubwira se ibambira ko nibimenyetso byaje kandi munafite inda. Uyu muntu rero twasanze taripimishije. Nge nabonye ari hafi nk'arindwi kubera ko ibice by'umwana byose biriho. Intandaro y'urupfu nkurikije uko bambwiye naho nabisangiye mbona ari nka satani yagabye igitero. Biri na by'umugabo nyakwigendera Nshimiyimana Eric yabwiye BTN TV avuga ko ngo ku munsi w'ejo yiriranywe n'umugore we ndetse ngo na nyina umubyara maze ngo bazindukira mu mirimo itandukanye. Nibwo ngo bagiye kumva bumva uyu mugore aratatse cyane bakihagira ngo basanga amaze kubyara umwana wa mbere, ariko ngo uyu mwana yahise yitaba Imana. Bagerageje guhita batabaza abaturage ndetse n'abajyanama b'ubuzima bo muri mudugudu wa Karehe nabo ngo bagerageza kuvugisha ku kigo nderabuzima cya Ruhango kugira ngo baze gutabara uyu muryango. Ariko ngo umuyobozi w'iki kigo nderabuzima yaje kubabwira yuko ngo nta modoka n'imwe iri muri iki kigo. Ikibazo cy'inda yari afite yamamagaye arambwira ati urimo urahinga mu rugo byakomeye, ati narindimo nini na bire numva umuntu aratatse ati ndapfuye. Ubwo nazamutse n'isuka mvuye mu murima nsanga umuntu apfukamye mu rugo yabyakana kamwe kagahinja kapfuye. Nese ubwo umuntu ufite agana kagahinja bari no kuri moto nago yari kujyaho. Twahamagaye ubufasha ku kigo nderabuzima cya Kimingo batubwira ko ambulance zose ziri mu igaraje. Nago zadutabaye kuko niyo yari gushiramo umwuka tubibabwiye kuko iyanyuma itaravuka n'ubu bagombaga kumanuka. Nta rwego rwo ku murenge turabona ahanga. Kwa muganga ntawuragera ahanga. Ku karere ntabaragera. None tutabatunga intoki nimba twaturutse hasi dutabaza Mansera nkabimubwira yabyihereranye amaze kugira ibyago. Kuko nawe abagize ibyago ubundi twe dupfushije umubyeyi tuba tugize ibyago. Ndamuhamagara Mansera. Mansera arambwira ati simpari nagiye mu nama ariko nari nasize ntambera sihari, ariko nawe yabanje arambwira ati mbwira uburyo umbwira ngo mwabyarije muhije. Ugeze kuri ubu uyu muryango urasaba ubufasha bwo kubona amasanduku yo gushyingura abanyakwigendera bitewe n'uko ngo ubu nta bushobozi bafite. Twifuza ubufasha ko umuntu yajya kwa muganga byagenda bikakiranuka bikava mu nzira. Nta babuze ahubwo ubufasha wambaye ubushobozi ari icyo ashyingurwamo byose ntacyo twifitiye. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV avugana n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imirimo myiza y'abaturage Mukangenza Rufonsina ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo batangiye iperereza kugira ngo amenyekane icyishe nyakwigendera ndetse bapfanye n'abana be yari ari kwibaruka. Ngira ngo ku baturage benshi yenda ntibasobanukije icyo dukora ndabyumva, ariko twe icyo twariho dukora twariho tuganira n'umuryango kugira ngo twumve niba umuryango kuko uzi neza uburwayi bw'umubyeyi bwatumye abana bapfa ndetse n'umubyeyi agapfa ndetse n'abana yari atwite ntibabeho. Ngira ngo ikindi cyitwa kuvuga ngo ubuzima bwe n'ubw'uwatwite, kuko ubuzima bw'umubyeyi n'umwana buri wese aba akwiye kugira amakenga akavuga ati se niba koko ntwite ntwite umwana umeze gute, ngiye ubuzima bwanjye bumeze gute. Nicyo rero dukurikirana kwa muganga. Amakuru ashyira umunyamakuru wa BTN TV ni uko umurambo wa nyakwigendera ndetse n'ababana yabyaye nabo bakitaba Imana bahise bajyanwa mu bitaro by'akarere ka Ruhango kugira ngo hakorwe isuzuma hamenyekane icyahitanye nyakwigendera. Iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson ahanini mu mudugudu wa Karehe ndi mu kagari ka Bunyogombe mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo. Nimwe mu zicururizwa inyama mu murenge wa Gitami mu karere ka Rusizi cyagira utungurwa no gutangirwa n'isazi nyinshi ziri ku nyama ndetse no hanze. Kimwe mu by'abaturage bavuga no kw'inyama yaraye ngo ari iryoha, cyakora ngo bateye impungenge n'umwanda ugaragara ahangaha. Inyama yo zaraye zaraye nta byera ngo de isazi ziraza
ariko zitararize uwo munsi hasazi zizi gusa urebye mugani wawe nuko nawe ubibonye kandi ko nanye ari kibazo gusa umuntu wagiranya ma gukora ngo yasazi ntago yaje idafite ikikurikiye naho ivuye ntawo haza ariko buriya mikorobe zase kuri yabindi na urebye hiri yawe yabitanye kibazo ya ntago byabura nango inkure ya nyuma yaraye ntago yabura ubusazi neza kuri ariko urabona ko nyine nabyo byabaye ikibazo nimba bari kwigurisha cyangwa nimba bari yijugunya zimbizi ariko nyine urabona ko nyine biteje ikibazo hanyi niyo mpamvu isazi zinaze uzabona yishoboye n'uzakora uzumva atashoboye kuyibona azabihagarika bakomeza bavuga ko nta bagiro babona muri ibi bice uretse ahitwa ku Muganza hateranirwa n'imirenge ya Bugarama Gikunda Mvura Muganza ndetse na Gitambi tubagira kwisemerwa noneho ukwisemerwa duhande rumwe tukaruzana hano urundi rugasigaraye nuko ibiciro by'ibyuma bikonjeshwa bizwi nka firigo byashyirwa ku giciro gitoya kugira ngo nyuma bacuruza babashe kuzigirira isuku bajye bazirya ntacyo bikanga ikibazo ahubwo kituma ikibazo dufite nuko twashaka natwe firi inyama irimo firigo ntasazijya iryo kosa ryo iryo twabona twakemura mbere nk'uko babitubwiye mu mabwiriza ashaka ukuntu zidasubira mu ibyo bagize kuko zaraye zizana isazi BTN TV maze iminsi ibiri ishakisha umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr Kibirigana Niseti ku murongo wa telefone ariko ntiyitaba ndetse imwandikira n'ubutumwa bugufi ntiyabusubiza tukaba tuzagaruka kuri iki kibazo cy'umwanda ugaragara mu mabagiro ndetse no mu nzu zo mu cyaro mu karere ka Rusizi zicuruza inyama umunsi azaba yagize icyo abitangazaho nyamara ku wa kabiri tariki ya 14/2023 mu Rwanda hose ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge ihiganwa n'ubucuruzi no kurengera umugusirika cyasabye ko nta mucuruzi yemerewe gucuruza inyama zitabanje gukonjeshwa byibura amasaha 24 muri frigo cyakora mu bice bitandukanye by'akarere ka Rusizi uretse frigo muri aya mazu ndetse n'amabagiro umwanda uravuze ubuhuha Akimana Rest BTN TV mu karere ka Rusizi nuko bivugwa n'abaturage murenge wa Kivumu wa karere ka Rutsiro ngo ku mugoroba w'ejo ku wa mbere umugabo utwaga kuri Fresian ngo yaguye muri iki kirego gihuza akarere ka Rutsiro na Rubavu ngo ahita asiga ubuzima gakuru Rusiani ni umwana wa musaza wanjye n'umwisengeneza wanjye gakuru Rusiani yakoraga mu mugi wa Gisenyi yarasigaga amarangi ubwo gakuru Rusiani yaba yatashye mu masaha moya umumotari amugejeje hano hanyuma rero umumotari amumurekeye ngo yambuke nibwo yatsutse hariya kwa iriya ngangu gakuru Rusiani yashinje y'umutwe gakuru Rusiani yageze munsi yapfuye abaje kumukuramo basanze yapfuye yavunaguritse amaguru n'amaraso ari kuva mu matwi no mu kanwa ni musaza wanjye namubuze namubuze agahinda kanyishe k'ababana n'agahinda kanyishe k'ababana rwose turi kubirebera abandi bacu bashije rwose bakoze kuriya muhanda bagubikika ari ng'abayobozi batubereye hejuru bari kutureba rwose turi abaturage baturwanya bagakora kuriya muhanda basaza bacuweka ariko bapfa nabi kuri kariya kageni ikintu kimbabaje ni bano bana n'umudamu wenda akini ndabwo yavuye no mu nzu afite n'umwana warwaye kanseri bakomeza bavuga ko ngo basanze nyakwigendera yashenjaguritse tutwabonaga amaguru gacagaguritse gari kuregarega gutya twumva ko nibura ari amaguru gusa ariko kumbi yari yajanjaguritse umubiri wose n'umutima yajanjaguritse yagezeyo yarangiye twakagombye kurega karere ka Rubavu n'aba bantu bo bakagombye kwa kaje gakaba kari kubashinguza kuko nibo babiteje iyo baza kuhakora ndabwo aba baturage baba bari kugwamo ngo bapfe bari kugwa hese bari bagwa he kandi umuhanda ukoze neza urabona hariya nunziranya bagendwa wari umuhanda waduhuzaga akarere ka Rubavu na ka Rutsiro
abana bacu bose bajya ku mashuri kandi sino ngira ngo twabimenyesha abanyamakuru keshi n'ubuyobozi burabizi sino aba bambere baguyemo harimo abandi bagiye bagwamo bakavunagurika nabo mushaka mwajya no kubareba kuko barahari nanone kandi bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zafashe iki kiro kigakorwa ngo kuko yashize imyaka isaga ibiri biyamaje inzego z'ubuyobozi ngo ariko ntakirakorwa icyo turi gusaba perezida wa repubulika umubyeyi wacu nadutabare imbaga y'abaturage tubashije ari inzara iratwishe ibintu bitukaga muri ngora yo bigeze kuri iyi ngango kuri iki kiraro ni ugusubirayo n'abaturutse mu karere ka Rubavu batuzaniye kubiryo nabo ndahobo nabo babinyuza inzara iratwishe turi gusaba perezida wa repubulika umubyeyi wacu ngakora muri minisiteri y'igihugu ngadutabare na ubundi abantu bagiye kwashirira uyu muntu nyakwigenderaga kuri Rusiyani abaye umuntu wa kane kuri iki kiraro ku muro wa telefoni itangazamakuru riganira na Murirwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yarisubije muri aya magambo agira ati abaturage nabo ubwabo bashishoze ntibakanyura ahantu hashyira ubuzima bwabo mu kaga aba hari inzira nubwo yenda yaba ari ya kure bakayizengurukamo aho kujya kunyura ahantu ngo ni ukubera ko hari hafi kandi hashobora kubashyira mu kaga nicyo twavuga ariko bumve ko tubazirikana rwose mu bindi bivugwa n'abo turage ngo ni uko yagakwiye gushyirwaho ibimenyetso bigaragaza ko uyu muhanda utagikoreshwa ngo kugira ngo muri iki kiraro batazajya abandi baturage bahagwa bakahasiga ubuzima Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu ntara y'Uburengerazuba.